2024 kwezi kwa kane 2024 turahimbaza mutagatifu Yuri abitwa iryo zina mbifurije umunsi mwiza. Turacyari mu byishimo bya Pasika, ariko turi no mu gihe cyo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Pasika ya Kristu n'urumuri rutazima, nitumurikire gutambuka muri ibi bihe turi kumwe na Yesu. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa mutwe wa gatanu murongo wa 34 kugeza kuri 42. Intumwa zimaze kuhagera mu nama nkuru, hahaguruka umugabo w'umufarizayo witwa Gamaliyeli. Yari umwigishamategeko wubahagwa n'abantu bose, nuko ategeka ko intumwa zahezwa akanya gato. Hanyuma arababwira ati, Bayisraheli muritondere ibyo mugiye kugirira bariya bantu. Dore hambere ahadutse uwitwa Tewudasi azavuga ko ari umuntu ukomeye, maze abantu nka 400 baramuyoboka. Nyamara yamaze kwicwa, abari baramuyobotse baratatana, ibyo yari yaratangiye birayoyoka. Nyuma y'uwo iminsi y'ibarura haduka Yuda w'Umunyagalileya akurikirwa n'abantu benshi, ariko nawaza kwicwa bari baramuyobotse bose baratatana. None rero mbibabwire, nimugire icyo mutwara bariya bantu, nimubareke bagende. Niba umugambi wabo n'ibikorwa byabo bikomoka ku bantu, bizayoyoka ku bwabyo. Ariko kandi niba bikomoka ku Mana, ntimuzashobora kubisenya. Muramenye hato mutavaho murwanya Imana. Nuko iyo nama barayemera, bahamagara intumwa bazikubita ibiboko, bazibuza rwose kongera kwigisha mu izina rya Yesu, maze barazirekura. Intumwa ngo zive mu nama nkuru zigenda zishimye, kuko zagize ihirwe ryo kugirirwa nabi zizira izina rya Yesu. Nuko buri munsi ntizisibe kwigishiriza mu ngoro y'Imana no mu ngo zamamaza inkuru nziza ya Yesu Kristu. Iyo ni ijambo ry'Imana. Intumwa nk'uko twabibonaga ejo zahamagawe mu rukiko ziritabye, ariko nta cyaha zakoze, gusa zirazira kuvuga Yesu. Urya nuvuga icyiza uzitegura imitego n'imijugujugu ya Sekibi. Ntabwo abantu bose bashaka kumva impamvu uvuga icyiza. Hari abantu bakora shitani ku buryo uvuze icyiza ubabangamira, byanze bikunze. Rero izi ntumwa ziritabye, ariko abapfira gushira da. Gamaliyeli ni umusaza w'inararibonye, umuntu w'inyangamugayo wubaha Imana, ariko akareba n'ibimenyetso. Burya
ushobora kuba wubaha imana ariko udafite amaso, udafite amatwi. Ujya wumva abantu basenga, umuntu akaba asenga ariko abantu bakamushuka akazajya kubona akabona ari mu bajura, ari mu basinzi, ari mu ki. Ariko Gamaliyeli yari yarasomye ibimenyetso by'ibyagiye biba. Burya amateka yacu aratwigisha ibyabaye ku bandi, byagombye kutwigisha. Birambabaza cyane kuko Jenoside yakorewe Abatutsi muri iki gihugu cyacu ntabwo irigisha Abanyarwanda uko bikwiriye. Ntabwo twebwe nk'Abanyarwanda twari tugikwiriye kubaho hari umuntu wanga undi. Ntabwo twari tugikwiriye kubaho hari umuntu ukunda ibintu akabiryamaho. Hari umunsi wigeze kubaho wambara ubusa, urya ubusa kandi uraramuka. Hari umunsi wigeze kubaho ntacyo ufite, udafite n'ibiceri utanabiteganya, utazi n'imbere, utazi n'inyuma, utazi n'iburyo, utazi n'ibumoso. Hari umunsi wigeze kubaho ubona umwijima utazi ko buri buki. Hari umunsi wigeze kubaho wenda uriyica wumva ni wowe ukomeye kuri iyi si, iyo ko nubona bikurangiriyeho. Munyarwanda igira ku mateka, ariko si n'Abanyarwanda gusa, n'Abakristu amateka y'ubuzima bwacu, uko mbaho buri munsi, aho nyura, abantu duhura, ibintu mpura nabyo, ibibazo, ibyishimo, byose n'abarimu beza b'ubuzima. Rero Gamaliyeli yari yarigiye kuri aya mateka y'abantu baje biyitirira Imana bakayoyoka. Ati rero mwitonde, mutarwanya Imana kandi ntarwanya Imana ngo ayishobore. Bavandimwe, n'uwo ukurikiye Imana uzatwaze ukomere, kuko urwanirirwa n'Imana. Ntabwo umuntu ukorera Imana yirwanirira, arwanirirwa n'Imana. Inama ye ngo barayishimye, ariko ubwenge bwabo buke, babahamagaye intumwa ngo barazikubita. Barazikubita ariko intumwa zo ngo zigenda zishimye, kuko nibura zigize ihirwe zo kuzira Yesu Kristo. Urumva, mu by'ukuri turi imbere y'abantu batandukanye, bamwe buzuye inabi, abandi buzuye ineza, ku buryo banabakubita bagasingiza Imana. Mureke muri ibi bihe by'icyunamo dukore umwitozo, bavandimwe, ntabwo byoroshye, dusingize Imana. Usingize Imana kubera Imana yari yaguhaye ababyeyi beza, usingize Imana kubera ibyiza bakoze, usingize Imana kuba uhumeka, usingize Imana kuba uriho imyaka 30 ikabishize, usingize Imana kubera bakugiriye neza, usingize Imana kubera igihugu cyacu, usingize Imana kubera abagisura, usingize Imana kuko wize. Hari impamvu nyinshi zatuma usingize Imana. Rero buri wese arazifite, wiranwe n'agahinda, ahubwo umere nk'izi ntumwa zarakubiswe ariko zigenda zishimye, ziti nibura twazize izina rya Yesu. Ubu rero ni ubutwari natwe turabukeneye, Nyagasani abuduhe. Turazirikana Zaburi ya 26, Nyagasani mu ngoro yawe haganje amahoro n'umunezero bisesuye. Ibi ni ukuri. Muri Jenoside yakorewe Abatutsi nani navuze uko mpunga, hanyuma ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 4 nabashije guhunga ngera muri Sera, hariya mu bapadiri b'abamisiyoneri Le Père Blanc. Ariko ikintu cyanshimishije nuko nageze ahantu hari shapeli nshobora gusenga nkashengerera, nkabona n'abandi bavandimwe. Burya iyo uri wenyine uba wumva urupfu rukwegereye, ariko iyo uri kumwe n'abandi muterana inkunga. Narahageze rero ndavuga ubu niyo napfa nkapfa nageze imbere y'isakramento, nkapfa ndi imbere ya Yesu, nageze aho abandi bari napfa neza. Ariko Imana ntiyashatse kumfa, dore ndacyariho. Ariko mu ngoro y'Imana haganje amahoro n'umunezero bisesuye. Icyo gihe Sera yari ikikirwa n'abantu bashaka kutwica, ariko twarasengaga tugasingiza Imana, tukumva Imana irahari. Uri wumva Abayisraheli ukuntu ngo bajyaga bagenda bambuka
bari mu butayi bari yehe ngo akaza agacuka imana kakabatwikira kaba kahagaze bakagira umutekano bakamererwa neza ntihagire n'ikibahangara nuko inatwe ako gacu katugenzeho kugeza n'uyu munsi imana ihabwa ikuzo mu ngoro y'imana haganje amahoro haganje umunezero bisesuye bitangwa n'abantu n'imana ubwayo iri hagati mu muryango wayo Ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Yohana umutwe wa gatandatu murongo wa mbere kugeza ku 15. Muri icyo gihe Yesu ajya hakurya y'inyanja ya Galileya ariyo Tiberiya. Abantu benshi baramukurikira bitewe n'uko babonaga ibimenyetso yerekana akiza abarwayi. Nuko Yesu aterera umusozi ageze mu mpinga aricara ari kumwe n'abigishwa be. Ubwo Pasika umunsi mukuru w'Abayahudi yari yegereje. Yesu arambura amaso abona cya kivunye cy'abantu kije kimugana niko kubaza Filipo ati turagura he imigati yo kugaburira bari abantu ibyo bimubwiye mwinsha kuko yarazi cyari gukore Filipo aramubasubiza ati nuwagura imigati y'amadenari 200 umuntu ntiyabonaho na kanzi umwe mu bigishwa we witwaga Andrea mwene nyina wa Simoni Petero aramubwira ati hano hari agahungu gafite imigati 5 y'ingano za bushoki n'amafi 2 ariko se byamarira icyo abantu bangana barya Yesu ati nimwicaze abantu aho hantu hari ibyatsi byinshi nuko baricara abagabo bari nk'ibihumbi 5 maze Yesu afata imigati arashimira ayigaburira abari bicaye aho abaha n'ifi uko bazishakaga amaze guhaga Yesu abwira abigishwa be ati nimuno narundi bimanyu bisigaye ntihagire ipfu busa babishyira hamwe maze buzuza inkangara 12 z'ibimanyu kuri ya migati 5 y'ingano za bushoki byashigajwe n'abari bariye abo bantu babonye ikimenyetso Yesu amaze gukora baravuga bati koko ni ukuri uyu ni wa muhanuzi ugomba kuza mu isi Yesu ramenya ko bagiye kuza kumujyana ku mbaraga bakamwimika arongera ahungira ku musozi ari wenyine n'ivanjili ntagatifu Yesu ni umunyampuhwe abona imbaga ishonje akayitabara burya urukundo rubona ibyo abandi batabona iyo umuntu yifitemo urukundo ahora ahangayitse ariko udafite urukundo ararya ibikaba birarangiye hari n'igihe asenga ati nyagasani ubihe umugisha ariko nta gutekereza ko andi muntu utariye nta gutekereza ko ari utambaye nta gutekereza nabo ejo bundi hari umwana wanjye wampaye ubuhamya bwiza umwana wiga muri kaminuza yarampamagaye mu cyunamo gitangira arambwira ati Seri Makire ati rero nugira ikibazo ndahari umbwire ni ukuri nagutega amatwi nubwo nduta umva byararushije ku mutima ndamushimira cyane yahise binyereka ukuntu hari abantu bahangayitse bafite urukundo bahangayikiye abandi ni umwana mutoya w'umujene ariko aramangayikiye ati rwose nubwo nduta ariko nanjye nungenera umbwire Imana imuhe umugisha ubwo ni ukuvuga ngo umuntu abagusabira buriya rero hari igihe tugira imbaraga tutazi n'aho ziturutse ukumva imbaraga z'ubuzima zirimo zirakumenekamo kubera iki hari umukecuru uri kugusabira hari umwana uri kugusabira hari umuntu ukubwira amagambo y'ubuzima hari ukwifuriza imigisha mureke twese twifurizanye ibyiza kuko Imana irabikora kandi yamara kubikora ikigaragaza ikabikora muri abo bose badukikije Yesu rero agirira impuhwe aho bantu bose maze kubagirira impuhwe ashaka no kubagaburira hanyuma abwira intumwa ze ati se mufite iki batereka dadi se ubu ngubu niyo twaba dufite icyo urabona twagabura aba bantu bose ati reka ariko Yesu yari azi icyo ari bukore muvandimwe ntutinye guha Yesu bicyo ufite ntutinye kumuha icyo agusaba azakora ibisigaye kuko ni Imana arashoboye Yesu agaburira abantu ndetse birasaguka ariko arababwira ati ntagire icyo mupfusha ubusa bavandimwe mureke rero twe kugira ikintu na kimwe dupfusha ubusa mu by'Imana yaduhaye
ahubwo dukore byose kubera urukundo. Ntihagire imyenda yawe izabarira mu kabati kandi hari abambaye ubusa. Ntihagire ibiryo bizabarira muri firigo kandi hari abashonje. Ntihagire umuntu uburara kandi muturanye we wariye. Bavandimwe, hari ibintu tuba dutunze mu nzu bitagize n'icyo bikitumariye. Hari abantu bafite salo nyinshi mu nzu na televiziyo batajya bafungura, ariko hari abandi batazigira. Ufashe iyo televiziyo utajya ureba, ukayiha umuturanyi utayigira, yakwishima. Dufite byinshi byo gukora. Wakoze iki? Urakora iki? Noneho siba n'ibyo by'ibintu bisanzwe. Vugisha n'umuntu neza, musabira umugisha. Suhuza umuntu. Ese gusuhuza umuntu biragura anga amafaranga angahe? Imana iduha urukundo, iduhe kubona abandi. Yezu kandi ngo yumvise ko bagiye kumwimika arihungira. Hari abantu bitwaza izina rya Yezu bagashaka ibyubahiro byo mu isi. Dore Yezu arabihunga. Icyubahiro ni icy'Imana Data. Kuri we azi uwo akorera. Wowe se ukorera Yezu, waragize ugashaka ko bagupfukamira. Nyakubahwa, nyakubahwa, uri nyakubahwa se nyagucwa, uri nyakubahwa nyabaki. Yezu ni ukwiye kubahwa, twe tugaca bugufi. Imana ibidufashemo kandi ibiduhera imbaraga. Muvandimwe, reba uko Yezu yabayeho nawe bari kubaho. Akumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.